Iyi nama nyunguranabitekerezo yayobowe na Minisitiri w'Ubuzima Dr. Agnes Binagwaho yari igamije kurushaho kunoza serivisi z'ubuvuzi no kwiga ku mibereho myiza y'abavura abantu. Yari yitabiriwe n'abayobozi b'ibitaro, ab'ibigo nderabuzima 19 bikorera muri Gakenke, ubuyobozi bw'akarere n'abajyanama b'ubuzima 60 bakorera muri aka karere. Ikibanzweho ni ukurebera hamwe uko amagara y'abantu yarushaho kubungwabungwa, hagatangwa serivisi nziza mu bigo nderabuzima no ku bitaro, ahatari ibigo nderabuzima bikubakwa kandi isuku ikarushaho gushimangirwa. Baganiriye ku mikorere ikwiye umuvuzi nyawe, umwuka mwiza bagombye gukoreramo, imikoranire ikwiye n'uburyo abakora umwuga wo kuvura abantu bagomba guhesha agaciro ibyo bakora. Hibanzwe kandi kuzamura igipimo cy'ubwisungane mu kwivuza no kwita ku buryo abarwayi babona imiti ku mavuriro yose. Ahereye ku biganiro yagiranye n'abayitabiriye nyuma yo kuzenguruka ibitaro bya Nemba, Minisitiri Dr. Binagwaho yanyuzwe n'imikorere n'imikoranire yasanze muri ibi bitaro n'uburyo byiyubaka nka bimwe mu bitaro bimaze igihe. Icyari kigamijwe ni ukumenya imikorere y'ibitaro bya Nemba n'uburyo bivugururwa, kureba uko barimo gusana inyubako zabyo, uko abakozi babyo bakora. Nashakaga kumenya imikorere ya farumasi y'ibitaro, niba igeze imiti ku barwayi bayigana, uko abarwayi bitabwaho. Nashakaga kandi kungurana ibitekerezo n'inzego zose zirebwa n'ubuzima bw'abanyarwanda muri Gakenke. Kunguranya ibitekerezo byubaka kandi nanyuzwe rwose n'ibikorerwa muri ibi bitaro bya Nemba. Ni ibitaro bikora neza. Nyuma yo gusangira ijambo n'abaforomo n'abajyanama b'ubuzima ku mibereho yabo, Minisitiri w'Ubuzima Dr. Agnes Binagwaho yashishikarije abakora umwuga wo kuvura abantu kugana amashuri bakiyongerera ubumenyi bakoresha amikoro bafite, ababishoboye bakiga muri gahunda yiswe ya kuri. Ahereye ku mikorere y'abakangurambaga b'ubuzima ba Gatonde biyubakiye amacumbi y'abaganga kandi amakoperative yabo akaba akora neza muri Gakenke hose, yabashimiye iyo mikorere. Yasabye kandi abakangurambaga b'ubuzima aho bari hose gushora imari mu kubaka amacumbi y'abaganga n'abaforomo hirya no hino ku bigo nderabuzima no mu ntanzi z'ibitaro. Iki gitekerezo abajyanama b'ubuzima bavuze ko bagiye kugishyira mu bikorwa nk'uko byatangajwe n'ukurikiranira hafi imikorere yabo mu karere ka Gakenke, Bizimana Dieudonné. Iyo nyine kuba yadusuye ni inkunga ikomeye byatumye abashinzwe ibikorwa by'ubuzima kumva bafite akantu ka fiyeri ku mutima, kumva ko abateje inkunga abari inyuma abateye ingabo mu mutima. Noneho hari n'ibitekerezo, hari ibibazo bimwe na bimwe tuba dufite agerageza kubisubiza, ndetse aturangira n'indi nzira y'imiti ya bimwe twibazaga dukeka ko ari ibibazo bikomeye ariko usanga natwe ubacu dushobora kubisubiza. Umuyobozi w'akarere ka Gakenke Nzamwita Deo yavuze ko inama bagiriwe na Minisitiri w'Ubuzima bagiye kuzishyira mu bikorwa barushaho gukurikiranira hafi ibikorwa by'ubuzima. Igitekerezo cyo kubaka amacumbi hirya no hino ku bigo nderabuzima kizakemura byinshi. Ikindi Minisitiri Binagwaho yasabye abakangurambaga b'ubuzima ni ukongera imbaraga mu kuboneza urubyaro, kwipimisha ku bagore batwite, gukurikirana imikurire y'abana bari munsi y'imyaka 5 no kurwanya igituntu. Ubusanzwe akarere ka Gakenke gafite utugari tubiri tw'ubuzima twa Ruri na Nemba, kakaba kabarurwamo ibigo nderabuzima 19 n'abajyanama b'ubuzima 248. Tuyishime Jadofis, Orenfort, Gakenke.